Semu no mugora neza. Nyumva. Yewe. Wigende, Nagukubise ugende. nawe Ase waretse wowe. igicucu wari ntagukubise nawe ndi. Ase buriya wamurusha imbaraga wowe? Nagukubise. Oya, muri wareka. Buriya wamurusha imbaraga Muri wowe? wambabariye. Wowe igendere, igendere, igendere. Ori. Ase waretse uri guca izo ntabwo waza mwakwaza ikintu uri kuragwana bavuga Rwanda. Ese wase gutuma Umuntu mukuru. yivugishwa Bwawe. amagambo menshi, aravuga avuga iki? Ese umuntu Niba ushaka kurwana, Wari warwana. Waransuzuguye wari uransuzugura. Gusuzugura. Reka nkubwire. Ariko ubundi nkwemeze, chérie, nkwemeze noneho bariya abagabo bose wumva Bikore. wumva uri kurwanirira. Nyemeza, nanjye nzakwemeza. Nkwemeze none ahangaha. Nyemeza. Ngaho. Nkwemeze none. Yego. Nuko Ntabwo imbere y'abantu neza, njye nabemera. banyita Oya, umu- waretse wanyemeza. Waretse mu rugo. Waretse. Ubundi reka. Oya, waretse. Ni Ubundi ukubita- va mu nta nzira kibazo ubundi. kubitegera. Nave mu nzu. Ukubita se ngende Nave mu guserera nzira. nawe. Ntabwo nshaka reko mu Ngende Rwanda. guserera nawe. Ntabwo nshaka mu Rwanda. Nusika afite imbaraga, wamuretse. Ndazifite. Ufite imbaraga? Niba wumva afite Ndazifite. imbaraga, Wungukira wamwihora. hese? Nyine Umuntu ndazifite. nujya kurwana ukaba Niba ushaka afite wungukira. imbaraga, wamuretse. Igihe wahereye. Wamuretse. Ndumva naraguhaze, ndumva naraguhaze. Cyazo Ngewe umunwa we ndumva urawufite, naraguhaze. Ese Yego. Wamwihoreye. Ndawukurusha. Wakwaza kurwana bakurwana. Nta n'isoni. Wavuye mu nzira. Abantu bakuru nkamwe. Nyine uri kunyitambika mu Nyine abantu bakuru nkamwe, urumva muri abo kujya kurwanira imbere Muri y'abantu. nakubwiye yuko ibi bintu Wari- nabihaze pe. Ntagukubise. Ariko nanone isasi zikunyanga N'umurambo ko ntacyo wanjye uzangira wakwanga. we, nta Wari, n'icyo uzangira reka wowe. nkubwire. Ndagira Umva, ngo ubwire ko wowe nta n'icyo uzangira. Nzakwemeza. Mayi nkawe. Kwemeza. Ese uri nk'ibintu ukoze ni ibiki? None se reka nkubaze, wamwe ndaguze nawe uriva kugira ngo ujye gushwana nawe? Jewe Olive ntabwo nashaka gushwana nawe. Jewe Olive ni umunyamafuti. Uri si urebe ibintu ukoze uzabyishyura. Niko none se ubundi uri kumuziza arambara no kubera iki? Amahoro, nizere ko umeze neza muri dukurikirana umwanya ku wundi. Uyu ni wa mwanya wo guhuza abakundana. Bande? Mwebwe. Ko nta mugabo ndi kubona? Kubonana nande se? Ko nta mugabo ndi Nanjye nta mugabo. Ukundana n'abagabo, ukunda abagabo? Ese nanakundana n'abagore, nakunda. Kubera Hanyuma se iki? njye nanakundana n'abagore, nakundana nawe. Ubu nakunda, oya, nanakundana n'abagore. Uri Ubu nakunda uno mugore. Gerageza. Kubera iki? Uyu munsi niwe guhuza abakundana, wasinze ariko. Gerageza ugabanye Ese amagambo. kunutse? Nose Uri. ufite ikihe kibazo? Ugabanye amagambo Nta yawe. kibazo. Yes, bantu mudukurikiranye rwose, karagaciyemwo asiko birakariyemo. Nkomeza mbashimira uburyo mutwereka ko mudukunda, mudukurikirana umwanya ku wundi. Asiko warakaye, madamu? Ahubwo reka nkubaze ikibazo Guhuza kimwe muri abantu ono. n'ibintu bidashoboka. Ubundi unyicaza imbere y'uyu mugore kubera iki? Njye Ko se yahanyicaje namuhaze. kubera Oya, iki? nsabye ko Ninjye naguhaze, ninjye naguhaze. Ibaze Warinze ko natakifuza no kumureba no mu Oliva no ku isura ziba. ye. Ese we ko abagabo bawe basigaye bangendaho gute? Nje kuguha agasopa. Yo, Ahubwo usigaye ubabihira. Umvire ku mugabo. Umeze ute, chérie? Umvire ku mugabo, ndakwiyamye. Ahubwo reka nkubaze ikibazo kimwe, ni Umbaze ninde se. wagusize urwango? Ingeso. Ko mperuka ari wowe uroga, noneho ninde Njyewe, wakuroze ahubwo wowe ku warabamaze. buryo noneho Ariko reba, nta n'umugabo reba, n'umwe ukikwifuza? reba, Byagenze uraroga, gute? uraroga, uraroga. Nyine byagenze gute? Iki Usigaye se? ufite ikihe kibazo? Niwe wandoze. Yewe. Niwe wandoze sha uri uburozi urogesha. Kamubaza ikibazo kimwe Mwana, nawe, reka uramubaza gutega ayo iki? mamikoro yawe Oya, reka utavuga. yatege. Umuja Reka n'uyu yatege. mugore kubera Numvise iki? niboneye inkuru itandukanye Njyewe ninjye n'abakeka. wabishatse. Nyine umuja n'uyu Ninjye mugore kugira ngo wabishatse ugende guhura nawe gute? kugira ngo nkwiyame n'undi munsi. Ese undi ko n'ubundi uza Undekere kuntera mu umugabo. rugo, kuki wirirwa ubwira Mu rugo kamera? gusa. Kuki wirirwa ubwira kamera iyo uza Mba n'ubundi ngira ngo nkwereke isi tugahangana? yose ko Ariko wananiwe. wazaje nta kamera None se ihari, ikibazo ni chérie. njyewe? Wazaje nta kamera ihari. Oya, ntabwo abantu Utahamagaye babibona. oya, Uri, reka nkubwire, ntabwo abantu babona ububi bwawe. Nuko ubizi neza ko nyine Ntabwo utataha uri babona ububi muzima. Uri, ndakwiyamye Nuko ubizi n'undi neza ko munsi. utataha uri Undekere muzima. umugabo. Urumva, Mana. uri nza- Uwuhe mugabo se ubundi? Nibyo Nuwuhe birimo. mugabo? Uramuyobewe? Nibyo birimo. Uramuyobewe wawe, Vuga niwe ngo watangiye. undekere abagabo. Namaze. Ni abagabo, ni umugabo, ninde nunde Umugabo. muri bariya bawe Umugabo. bose? Ese ubuduzi bangahe? Ahubwo ninde uri kunyiyamaho? Nyine zibangahe ko Ninde ari kunyiyamaho rata? Wapanitse ngo Urakeka abagabo, ufite abandi bagabo se bandi? Njye nsigaye mbona buri munsi ngo Wiza, Oliva wiba- ndagukunda, wibaraguza. Oliva ndagukunda. Uzi yuko nabo- Kandi nkaba nzi ko ari abagabo bawe bose. Ahubwo ndashaka kumenya Bareke rero. ni Bareke. Yewe, ushakamo nde muri bo? Bareke, njye Ngo ndakubwira nkuharire mvuge ngo umugabo twara uyu wanjye ni nguyu. umwe. Uwuhe? Ni Uwuhe? Rambaroro, ndamukwiyamyeho. Ejo yari ari kunuka, ejo wari uri kunuka kuri indara, ejo wari uri Ariko se kunuka bite kuri byawe? Yesu Ariko bite we. byawe? Kumbe Yewe, niyo mpamvu njyewe warakaye. ndanakwiyamye. Ese reka nkubaze, Umbaze se. wabaye iki? Nta na kimwe. Ufite ikihe kibazo? Nta na kimwe, nuko ari we wandoze. Yewe. Nta soni. Yewe. Wowe urarogoka, rogoka, rogoka, roga abagabo Ahubwo bose ukagenda ahubwo ubagira reka nkubwire, sibyo? Mbabarira, Ahubwo reka nkubwire. njyewe Reka nkubwire ikibazo ninzamurire ushobora isukari. Ahubwo reka nkubwire ikibazo ushobora Ori. kuba ufite muri wowe. Nta kibazo njye mfite. Sha, njyewe Ikibazo muri mfite nta ni n'ubwo wowe umuntu njyewe umviriye mu ntanavugana buzima. nawe. Ukuri kw'Imana. Umviriye mu Mbese ikibazo buzima byari ni iki? natuza njyewe. Sinshaka None se no ko niba uri Ndagusabye kuvuga mvira mu Ni ukuri buzima. none Bambwire basi ko mabuja. nashaka no kuvugana nawe. Bambwire mabuja. Yewe, Niba umuziza kuramba roro, ko nzi ko ahubwo Oliver atigeze aho umwanya aramba roro. Ese uriya burya yitwa Uramuzi Ntabwo yamwimye umwanya. Harya yitwa ngo Ntabwo Ramba Roro? yawumwima. Niryo zina rye? Ntabwo yamwima kuko Amwitwa barahorana. Isa. Amwitwa Isa. Isa. Njye ni ukuri kw'Imana ni izina rye Kuki nziza. utarizi se? Simba nshaka no Kandi kuryitaho. wirirwa umuhamagara ubu message bwa buri kanya, iki Barako n'iki, njye ntabwo umutesha ndi uwo umutwe. chéri. Nta Ntabwo n'isoni. ntabwo Uri njye we. ndi njye baza banyisangiraho ndi bumva banshaka. Kuko wabaroze. Apana kuza mbarwanirira. Kuko Uri wabaroze kumva? nyine, urabarwanirira. Kuza urarwanira iki? Urarwanira, wari Ko numvisha kubura nta n'umutima iki? na mukeya kigufitiye. Nuko. Ari None Blaise se ntiwamuroze? ntagukeneye. Ntiwamuroze Ari se? Rambororo, niba ari Rambororo iryo zina Ntiwamuroze? ntirigute. Ngo ni rande? Mbega izina ribi! Ntabwo nawe agushaka, sibyo? Rambororo. Wa mugore we, ufite ikihe kibazo? None wowe ufite ikihe? Ufite ikihe kibazo? Wambwiye n'imiti nkanayigushakira Saa magana ukamera abiri, neza. basi Ufite ikihe kibazo? Wari wambabariye. Abagabo ku buryo Wari bari kukuva wambabariye. erega uri Wari umugore wambabariye, w'igicucu. nagufata mu ijosi Uri umugore nkagukubita. w'igicucu Wari wowe. ndakwiyamye n'undi Mu munsi. kigore gita Wari umwana. ndakwiyamye. Ese ubundi Ubu turabikizwa komana n'iki? we, Ubu se komana we. Turabikizwa n'iki? Nyine uwo mwana Ariko uzahari? mana Ndakubaza, uwo we. mwana wanjye uzahari? Ewe, Oya, ndakubaza, wasanga wowe. warongeye Uzahari? Wasanga warongeye ukanamuta. Ntago mbizi. Ntago namuta. Wowe uri umugore mubi cyane. Wasanga warongeye Namukuye iwawe ukanamuta. ameze ate? Namukuye iwawe ameze ate? Wamfatiye umwana nabi gusa, nta n'isoni Buriya nta ufite. nubwo wanamemba koko. Ntago naguhemba kuko nta cyiza Yewe. wakoze. Ndumva ikiganiro Wamfatiye umwana nabi. Ndumva nta kiganiro ndi Namukuye bukore. iwawe. Buriya nta nubwo wanamemba koko. Ntabwo Ngo navuge ngo naguhemba kuko nta byibura keza kawe. mwarangiriye Ni neza. iki cyiza Kuba wakoze se? naranaguteje n'abayobozi, byibura mvuge ngo uri indaya Nuko wari y'umugore uzi yuko- ita umwana. Nuko wari uzi yuko Yirirwa mu umufite. bagabo Nuko umwana arusha utigeze umufata imyaka. neza. Ariko Nuko umwana ubundi utigeze ujya umufata wicara neza. ukareba imyaka ufite, wa mugore Ariko we. se warambyaye kugira ngo ujye Wirirwa mu busore bw'abana bangana kuriya. Harya ubwo wangana ute? Esera Wowe uba basore ukeneye murangana. iki? Uba ukeneye Nyine wowe iki? basore murangana. Oh. Eh? Disi Murangana. buriya abagabo bagenzi Murangana. abagabo Mwagiye muri agoshwana uko nguko imbere ya kamera. Buriya baraza ntibagire Nakubwiye ngo ikintu wowe basore bakumarira, wagiye bareka. ukumva wifuje Wagiye utuntu bareka. tw'udusore kandi None. nta mafaranga ugira ngo urabaha, Ubibwiwe ngo n'iki se byibura noneho? baze bapfubure, bavuga ati byibura ubaha Ntabwo amafaranga bapfubura, ahubwo ni wowe bakagira. ushaka ko bagupfubura. Yewe. Wowe wamfatiye Ko umwana najya Wari, mbahamagara se? Ko ndakwanga. najya mbahamagara? Wari, ndakwanga, ndakwanga. None se uri Niyo kumuziza napfa. iki kandi? Ndabizi Niyo kunyanga. napfa, n'umurambo Ko wanjye ntacyo uzangira wakwanga. we, nta Wari, n'icyo uzangira reka wowe. nkubwire. Ndagira Umva, ngo ubwire ko wowe nta n'icyo uzangira. Nzakwemeza. Mayi nkawe. Nzakwemeza. Ese uri nk'ibintu ukoze ni ibiki? None se reka nkubaze, wamwenda guhuza nawe Oliver kugira ngo ujye gushwana nawe? Jewe Oliver ntabwo nashaka gushwana nawe. Jewe Oliver ni umunyamafuti. Uri urebe ibintu ukoze, uzabyishyura. Niko none se ubundi uri kumuziza arambararo kubera iki? Ori, reka nze nkwereke, Ori. None se Ori. ugiye no kubigira? Umugore we. Umva, njye nshaka Ntunkore. nshaka Rekura, rekura. Uretse enye. Urumva wiyaminiya se? Yego. Uri kumva uri kwiyaminiya? Yego. Uri kumva uri kwiyaminiya? Mwaka uri kuragwana. Ndekura. Murundi. Njyewe ndekura nica. Wavuye Ntabwo mu njye ntabwo nshaka Ndekura. kumurwana. Va mu nzira. Ntabwo Wavuye mu ntabwo njye nzira. nshaka kumurwana. Oya, niba yiyaminiya Ntabwo nshaka njye ngize bintwaye iki? Va mu nzira, njye Uyisenge. Mwari hasi aho handitse ibyo biboro. Njyewe Wowe wavuye mu nzira. Kumwigiza Uri imbago. kwitambika mu biki nyine? Va mu nzira niba yumva yiyaminiye afite imbaraga. Nawe urumva ushaka kurwana se? Niba afite imbaraga. Njyewe ndekura nkwereke. Hasi handitse ibyo Ndekura biboro. nkubite, Ori. Ese washaka Mwamuretse. Ikindi gihe. Ese washaka Ah, wowe uri mu nzira umara iki? Ese mwakubaza ikintu ugiye Niba koko wumva ufite Nyine urumva aho ushaka. Ndakubaza. Asa none Niba koko ngo rirame nayo inzoga, wowe urame nayo inzoga, nta n'isoni. Niba koko wumva ufite imbaraga. Oya, Ese nta n'isoni. Ngo reka kunyisunikisha kuko Njyewe urame ushaka nayo inzoga. ahubwo Oliver, buri gihe ngwino. Oya, nuko urame nayo bitwa. inzoga Nyine njyewe. ndi kukubwira reka Nta kwigira n'isoni. gutya uyikoreshwaho. Nta n'igihe nazana- Hagarara ahangaha. Mwakubaza ikintu uri kuragwana bavuga Rwanda. Ese wase gutuma Umuntu mukuru yivugishwa bwawe. amagambo menshi, aravuga avuga iki? Ese umuntu Oliver Niba ushaka kurwana Wari warwana. waransuzuguye, wari uransuzugura. Gusuzugura. Reka nkubwire. Ariko ubundi nkwemeze, chéri, nkwemeze noneho bari abagabo bose wumva Bikore. wumva uri kurwanirira. Nyemeza, nanjye nzakwemeza. Nkwemeze none ahangaha. Nyemeza. Ngaho. Nkwemeze none. Yego. Nuko Njye imbere y'abantu ntabwo njye nabemera. banyita Oya, umwere waretse. kandi- Waretse wanyemeza. Waretse mu rugo. Waretse. Ubundi reka. Oya, waretse. Ni Ubundi ukubi- va mu nta nzira kibazo ubundi. kubitegera. Nave mu nzu. Ukubita se njye Nave ndi mu guserera nzira. nawe. Ntabwo nshaka reko Njye ndi murwana. guserera nawe. Ntabwo nshaka murwana. Nusika afite imbaraga wamuretse. Ndazifite. Ufite imbaraga. Niba wumva afite imbaraga, Wungukira wamwihorera. hese? Nyine Umuntu ndazifite. nujya guhana Niba ukaba niba ushaka afite wamwungukira. imbaraga, Igihe wamuretse. wahereye. Wamuretse. Ndumva naraguhaze, ndumva naraguhaze. Cyazo Njyewe umunwa we ndumva urawufite. naraguhaze. Chérie. Yego. Ese wamwihoreye? Ndawukurusha. Wakwaza Wamwihoreye. kurwana bakurwana. Nta Kubera n'isoni. Wavuye mu nzira. Abantu bakuru nkamwe. Nyine uri kunyitambika mu Uri- bintu. Nyine abantu bakuru Urarengereye. nkamwe, urumva muri abo kujya kurwanira imbere Muri y'abantu. nakubwiye yuko ibi bintu Uri- nabihaze pe. Ntagukubise. Ariko nanone Okay, basi igendere, mbabara ugendere. Isesemi uno mugore Nyine anera. nyumva Yewe wigendere, nagukubise igendere. nawe Ese waretse wowe? n'igicucu wari ntagukubise nawe. Ase buriya wamurusha imbaraga wowe? Nagukubise. Oya, muri wareka. Buriya wamurusha imbaraga Muri wowe? wambabariye. Wowe igendere, igendere, igendere. Ori. Ase waretse uri guca izo ntambara? Ori. Nizeye. Buretse tuzongera duhure sha, uzambona. Igendere. Uzambona. Rata. Ori, uzambona. Ese ubu ngubu ibintu wambwiraga ngo urashaka ngo Reka Oliva ngo nkubwire. muganire n'ibi washakaga? Njyewe Oliva, reka nkubwire, nta nubwo ajya agera gutuza muri we, urumva? Oliva niwe uba utumye nsaba. Urashaka guturiza se nk'iki? Njyewe mba naje kumwiyama pe. Urumva? Wenda niyo twabinyuza mu nzira za demokarasi, ngo mvuge yuko wenda hari turimo guhura kugira ngo tuganire ku kibazo dufitanye. Oliva ntabwo abyumva, uri kumva? Oliva aba ashaka Ni ikihe kunsaza. kibazo mufitanye? Oliva jya yantwariye umugabo. Ni uruhinja se? Nta Ntabwo myaka ari uruhinja. yujuje baba Umva, reka nkubwire muri ubu. Ntabwo ari uruhinja. Umugabo wacu ni umuntu mukuru, urumva? Ariko niba yarafashe icyemezo cyo kuza kubana nanjye, ntabwo yakagombye kongera kujya gusubira kwa Olive. Njye nanamenya n'amakuru y'uko bashaka kujya kumuterera ivi, kandi umugabo wanjye ibyo bintu ntabwo arabimbwira n'umunsi n'umwe, byose mbibwirwa n'abantu. Ni Olive naramufashe, ndamwibonera gutya, njya kumwihaniza iwe. Olive ntiyumva. Rero ndashaka Olive kumuha agasopo igaragarira buri wese, ku buryo Olive atazongera kumenyera. None se wigeze ubona aho Oliver ateri ya mbere agiye gushaka gufata umugabo wawe, amubwira ngo aramukunda, cyangwa umugabo wawe niwe yaje gushaka Oliver? Ibyo bintu ntawamenya, bose barahuje, ari umugabo wanjye rero ni nta bwenge ntabwo Ahubwo uzi agira. ikintu cyiza nakugira inama? Yego, uri ngaho umuntu ngira mukuru, inama. sibyo? Uri umubyeyi. Yego. Genda ufate abo witwa ko ari abagabo bawe, iyo gasopo iba ari yubaha, bavuga ati: "Sinifuza kubona muko murajya kwirukanga kuri Oliver, muri abagabo banjye." Oya. Kuko nabonye uwitwa Blaise nawe agegera Oliver. Bose nzabica.